Adamo! Io non ho referenza a Andrea. Ho passato lì. Non qua, no? Sì, senti, ma fatti, ho dato a rettangere le vicine. Ma ricordo che tutti avvenne che prima mi sa. Tutto il mondo. Tutto il mondo dorma a Roma. Tutto il mondo va a fare una cosa. Tutto il mondo. Mi sei incontrato se puoi dire a me che non è che mi viene a casa, ma se ti hanno a casa. Kugira ngo turebe nivo y'amazi ahiri tukabona hoteli iri ati yo mbese aha amazi ari na kugeza uyu munsi aka rero nako kuzinya no gucana nubwo ari mu gishimo ariko aka gafresh ni on ubukaba gacanye buke akaba ari off kagira na net ubwo rero ugira gutya ukamanuriramo karaza gusona kajyamo na bateri ku buryo ushobora guhindura amabuye ufungura kuri bateri ubwo yere cyangwa mu karemeza Ne var mı? Kulu battery. Ne? Kulu ba. Ne umur yorum açan ustalarım var. Kumun dikkat kuarı verak kulu itar. Yedi. O açan ye. O ona ita. O ona iritar. Yedi de bu kibar açan. Yedi. Ayko bu naka kagara gaza mı? Umur yorum açan ustalarım var. Muri battery. Fatura hariya ku ipfuye hasi hariya ku ipfuye niyo fatura fatiraga byose ntabwo ntacyo bitwara fatura aho ushaka fatura bigeze aho rero fatura hehe ntabwo iba ikimanuka aho niyo waje kure gute ntiya ntabwo ntabwo bigenda kangahe ibigeze ku mazi ibigeze ku mazi ntabwo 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 Metrenin 69 cm. Andre turebako ntabwo ngo yangumana. Ageze ikoze kumbaza. Reka turebe. Reko. Buriya buremeza. Oya reko. Oya. Ntabwo yagenda. Ni magnetique ifite ubugi ya birimo kwizingazingiramo hariya. Eh. Wayikira no kurari amazi. Noneho. Hadi bir yitwa gutse izi numero tse gutse yini ni kane ubwo dutubisha ya tware urebera kuri aka gasate gutse kajeza gahor kana ko bihora aho bishiwe zombie dora Izi kebona zujyanye n'izi singa z'amabara ese tuntu duhari tarutwa n'ubu ngubu bigomba kugenda n'udusinga bagomba gukozaho
Ntago habe utuntu meya fungamo wenda sinzi. Dukomeza gutya. Eh okay. Nyine nawe akamu. Urabona ko nyine nakunda kubyumva nge. Ko nawe uri smart. Uhuza uko ubonye ntago ari by'amabara. Ibara. Icyatsi ku cyatsi, umutuku ku mukara. Ibara nyine nareberaga iri ngiri ntago narebaga ibyo. Ubu nibwo busigara. Eh okay. Ubwo tugiye gupima hasi dufate done za piezometre yandi ifite twatu kameze nk'ibuye kabibo ubwo niko gusomesha iya kare turabona warebaga hoteli y'amazi turareba temperature y'amazi turebe frequence zayo turebe izindi done tugiye ntabwo itwongera kwibona iyo twabonye metero kane na kanga amanuyemo iyo kizometre mwangu tumuna frequence temperature ni setlement de ni ya kwaje ni bare net hotelbe la frequence na temperature na hoteli bidufasha iki se saro problème turiye ubu bari tubira mu kanga kano gakebo kagera habit na biciritse nga aha uru singa rutereye ko gutse ni rwo bisinga nanga nta wagiye kureba kandi iri buduhe ibyo ngibyo iri buduhe yitwa ngo electric vibrating ni maze vibrating izo mita kubera mbona bisa nabi yagiye ano ngwiro oye ara ingiriz cyo nako bivu eh ingiriz nako kwemana cyewe oye oye ngani mo Oye, payez-moi. Oye, payez avant. Oye, payez-moi. Hein? Non, ni on a offert le coach à la naissance. On dit ça, quand il y a un coup de saveying. Là, on est hyper toi et moi aussi. Ah non, il y a une coque de carré numéro 4. Andy, il y a une coque de galagariza numéro 1. Il y a un numéro, un numéro. Ugo rero ngiye kubihindura ubwo nuko ariho twe twarangirije reka mu kwitwerekana nimero nimero ni wowe setting okay ni wowe ishyiramo ubu uri gushyiramo kane eh ngiye gushyiramo kane ya ntacyo ubwo ngiye ni rimwe ngira ngo kuri iyi ntuza kuri ubwo ni ari twe twita frequence uko ushyizeho hano birahinduka uko tugenda duhindura iyo ni nimero aho wahera hose ntacyo kugenda aha iyo bigeze ku ijana birahinduka ni ukuvuga ngo izi ngo ni ibice biba biri muri iyi nimero iri aho hafi aha rero kumenya neza iyi ijana iyo bitangira kuri zeru ngo tumenye miningi bino bintu byacu byose byitwa amapiezometere icyo tuba tugiringa nacyo ni power pressure sinzi rero ndetse nanyuka kuriganyaaavuga kandi yagomba kubiza